Will ever tell you. Sema haleluya. Gamba nti amiina. Ukeneye inkunga y'Imana. Gamba muno nti weetaaga support ya Katonda. Ukeneye inkunga y'Imana. Weetaaga obuyambi bwa Katonda. Uzahabwa inkunga y'Imana mu izina. Olwaleero ogenda kuweebwa obuyambi. Uzana ijambo rivuga ngo Tugenda kusoma ekigambo ekigamba numenya uwo uri we bw'onootegeera ku uzigirira icyizere. Ogenda kubeera n'essuubi. Numenya uwo uri we Bw'onootegeera ki ky'oli uzigirira icyizere. Ojja kuba wekkiririza. Ariko igihe utaramenya uwo uri we, Oba tonaba kutegeera ki ky'oli, igihe utaramenya agaciro ufite, tonaba kutegeera muwendo gw'olina, igihe utaramenya amavuta Imana iguhaye, tonaba kutegeera amafuta Katonda ntabwo gakuwa, wakwisobanukirwa. Tosobola kwetegeera. Kugira ngo ukeneye abantu bisobanukirwa. Gamba muno twetaaga abantu abeetegeera. Sema haleluya. Gamba nti Bahagarara mu mwanya abayimirira mu kibuga ukumva urabisobanukiwe. n'owulira ng'okitegeera. Waririmba ukumva urabisobanukiwe. N'oyimba n'owulira ng'obitegeera. Wayobora iteraniro ukumva urabisobanukiwe. Okulembera ekkuŋŋaaniro Wabwiriza ijambo ry'Imana ukumva urabisobanukiwe. obuulira ekigambo n'owulira Sema ng'obitegeera. haleluya. Gamba amiina. Iyo rugendo rw'Imana rwo kwisobanukirwa. Gamba muno nti Katonda akuwa okwetegeera. Reka dusome Matayo. Katusome Matayo. Matayo Matayo 11. 11. Matayo sura ibice 5 umurongo wa 11. Matayo sura 5 umurongo wa 11 olunyiriri lwa 11 aha n'umurongo kugeza ku murongo wa 14. Mpaka ku lunyiriri lwa 11. Umusomyi mwiza nadusomere. Matayo sura 5 olunyiriri 11, 13, 12, 14. Matayo sura 5 olunyiriri lwa 11. Uwahageze nadusomere. Wagamba bwe bati mwe mulina omukisa bwe banaabavumanga bwe banaabayigganyanga bwe banaabawayirizanga buli kigambo ekibi okubavunaana nze. Musanyuke mujaguze kubanga empeera yammwe nnyingi mu ggulu kubanga bwe batyo bwe baayigganya bannabbi abaasooka mmwe. Mwe muli munnyo gwa nsi naye omunnyo bwe guggwamu ensa baligulungamu munnyo nabaki. Ashaka kurekera aho w'ikinyarwanda adusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo Aravuze ngo namwe muzahirwa namwe muzahirwa ubwo bazabatuka ubwo bazabatuka bakabarenganya bakabarenganya bakababeshyera bakababeshyera ibibi byinshi muri byinshi ibibi byinshi ibibi byinshi babampora n'abantu muzanezerwe mwishime muzanezerwe mwishime mwishime cyane mwishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu kuko ijuru ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganyije kuko abahanuzi ariko ba mbere. barenganyije abahanuzi ba mbere. Muri umunyu w'isi. Bibiliya ngo muri umunyu w'isi. Mbese umunyu Mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki? Nukayuka uzaryoshwa n'iki? Ntacyo uba ukimaze Ntacyo uba ukimaze keretse kuwujugunya keretse kuwujugunya hanze abantu bakawukandagira. Abantu bakawukandagira. Mwakire neza ijambo ry'Imana tubemo amen. Twumvise amagambo meza. Tuwulidde ebigambo ebiri Amagambo ari muri Matayo ibice 5 umurongo wa 11. Ebigambo ebiri mu Matayo essuula 5. Umurongo wa mbere uravuga ngo nimwumve muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababesha ibibi byinshi b'abantu muzanezerwe mwishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere. Muri umunyu w'isi mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki? Mbariza mugenzi ngo mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki? Omunyo bwe gugwamu ensa gunaawomebwanga ki? Mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki? Omunyo bwe gugwamu ensa Biravuze ngo muzanezerwe so bwe banaabanenyanga musanyuke muzishime ubwo bazabatuka bwe banaabavumanga bazababesha byinshi bajja kuba bavunaana ebibi bingi bazavuga amagambo y'urucantege bajja kwogera ebigambo bazavuga amagambo agucira mu murimo w'Imana bajja kwogera ebigambo ebikumalamu amaanyi mu mulimu gwa bazakugerekaho umusango uremerera cyane teekako emisango gy'otalina kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere. Kubanga bwe batyo bwe bakola. Abahanuzi ba mbere bararenganyijwe. Bannabbi abasooka.